Hanyuma ahanga hasi hari wawe Anga hari wanje nari mfite ibyangombwa nanasorera leta umunsi w'ejo bagiye kuza baza ndi batanu duteguje kandi ubwo nubwo batari baduteguje burya ntabwo ari ngombwa kugira ngo basenyere umuntu batamuteguje nari ndi yuko bari baduhaye ibyangombwa by'ubutaka tunasora ubu mfite ibyangombwa kandi nanasoreraga leta ejo mbabwiye ngo nkuremo ibintu banga yuko nkuramo ibintu banturaho igikuta urya ejo niriwe kwa muganga n'ubu narakomeretse n'amafoto yo muri radiyo ndayafite none ubu nabuze aho nerekera n'abana urareba ko turi ku gasozi ni hehe ufite ibikomere bagukomerekeje se ibikomere mbifite hano mu ivi mfite hano mu ivi ngira ngo urabibone urareba ko mfite ibikomere hano mu ivi areba ukuntu nabaye no mu mugongo hano hose narabyimbaganye urumva ubu rero nitabaje ubundi buyobozi nkababwira ati ese kibuze muratwimura mutujyana hehe ko mwakatwimuye mufite ahandi umutwerekezo mfite ibyo ngo ntabwo ngo ari byo kandi nareba nk'umusaza wacu turamwemera musaza Paul Kagame ni umubyeyi mwiza kandi twishimye ubwo rero yari yababwiye ati mujye mwimura umuntu kuba afite ibintu by'ibyangombwa mubimure mufite aho mubajyane ariko ibyo ngibyo ntabwo babikurikiza ubwo rero mukaba mwatuvuganira tukaba twatabaza kugira ngo baturenganure tuve mu ruhira nubwo badutaye ku gasozi ubwo rero byatuyobeye uri kuba hehe waraye hehe ubusanzwe naraye hano mu gishanga naraye hano ahangaha mu matongo y'abadusengeye niho twaraye kurya ni ikibazo kandi utuzu nitwo twavagamo minerivari z'abana mbese ubu rero nibwo buzima twari dufite ubu rero bigaragara ngo ubuzima burarangiye ubuzima burahagaze kabisa nta kintu se bigize babaha nta kintu bigeze baduha ko bavuga ko hari amafaranga se bagiye baha abantu bafite amazu nta mafaranga bigeze baduha ibihumbi 40 se wabyishyurira minerivare ukarya ugakodesha inzu bigashoboka n'ibihumbi 40 babahaye n'ibihumbi 40 numva bahaye madamu kandi kuva banangomeretse nta n'uwagize ikintu amarira ngo anjyane kwa muganga bagukomerekeje gute ubundi njye nari ndi gusohora ibintu mbisohoye bahita bahirika igikuta kingwa hejuru bantwaye ndi nk'umurambo miriwe kwa muganga bansizemo amaserumu urifuza iki ndifuza yuko bagomba kunshakira inzu bakampa ingurane y'ubutaka nari naguze narangiza kugura mbese urareba hano mu biti hari iwanjye banyubakiye inzu byaba byiza nicyo nifuza abana bawe ufite abana bangahe mfite abana batandatu na madamu twese turi mu muryango w'abantu munani mwese muri kurara hanze twese turi kurara hanze turi kurara hanze kabisa twese turi kurara hanze ngo n'iminsi mikuru ibe yanashiramo kibuze ngo babone ko uvuga ngo ubwo iminsi mikuru ivuyemo nibwo tuzabimura ibyo ntibabidukore ariko bavuga ko ngo ari ukugira ngo imvura itagwa ikabatwara none ko wahageze hari imvura wabonye ahangaha hari imvura uhabona nta mvura ntayo ubwo urareba twabigendeyemo ni nko kuduhohotera ngiye ku buryo baranambwiye ngo yumva ngo bikagira inzira niko bakubwiye se niko bamubwiye ni bande babikubwiye nabibwiwe n'abayobozi hari umuyobozi sinzi ukuntu bamuvuze niwe wabivuze ngo yumva bikagira inzira ngo kuba nkiriho ngo ntacyo bivuze sambura kose ayo ni amafoto yo kwa muganga byagenze gute basanze bavunitse iki
asanze naravunitse mu gongo basanga no mu mutwe hagize ikibazo basanga n'amaboko harya witwa mutabaruka Saratier utuye ahagana hehe mudugudu rugwiro okay Ajya kudukura.